None ubu ibyo watangiye ni ibiki? Ego, kazi nkageze. Ko ndi kubona ibintu bya hano byazamye. Nabaye nka sebe, ibintu mbigejeje kure. Ubigejeje kure ibiki n'ibiki? Izi mifuka. Izo mifuka si izo mifuka, ko ni akandi kazi. Bagiye kuzana igaraviye yo gupana aha hantu. Eh? Izi ntitugiye kuhakurura beto. Sobuja si mwavuganye? Sobuja si twavuganye, databuja ntitwazinduka. Ko ndi kubona nawe hano umaze kugaga. Reka sinabaye. Ko ndi kubona wagaze. Databuja, manzi ushaka Ufite kumbwira icyo nabi. wishingikirijeho. Sikumanzi ushaka kumbwira nabi. Ndi kukubwira nabi? Si ndi kukubwira nabi ibiki? Akazi kandi azi ko Ndi kubona ibi ngibi kubitunganyiriza aha, bene byo batari kuza ngo buri wese afate ice aje, kuko aje mu kazi ko yagenewe n'ako yandikiwe. Ndi kubona habaye ubugoro. Nabaye ubwo. Icyo nshaka. Ibitutsi nibyo aho uko unsohorejeho ubu nawe umva. Ariko reka nkwiyame wa mugore we, nje naje. Niyame ndisazi. Ubundi nkoranaga nawe. Mbona ibishyimbo byameze, uyu murima ukirimo amabuye. Uze ko uyu muhungu wagira ngo mahame buriya ni ubuhoro. Ibishyimbo imyaka yarameze, amabuye aracyarimo. Ndabona umurima wuzuye amabuye kubera uyu muntu. Buriya mba namubwiye yarabyumvise ra. Amabuye aracyarimo, umurima wose wuzuye amabuye kandi ibishyimbo byarameze. Ikibazo kabisa. Gusa aba bantu bakoze iki? Ngo unyame ndisazi. Ntigamira nikorera Ngo akazi unyame kanjye. ndisazi. Ntakwiye amasibe akazi. Umajije kuguza, umajije kugaza, umajije kugaza. Umugore mwoga. Umajije. Reka urabuza waye mama boss waye, ariko si ndabona ari kimwoga. Umva, umajije kugaza. Kubyukiye nuwahe? Umva. Ore na maci. Mama. Kubyukiye. Ngiye gutabaza, ngiye kubwira umugabo wanjye ibyo urimo. Bwera bwera. Kabudatse mu gitondo mufatanye na Tina. Umva nkubwira wa mugore. Umva, mufatanye na Tina. Ubu ndakazi None nkoraga ubwo hano. ibyo Nta n'ubwo karimo. Ubwo uri gukora akahe kazi? Nje nkoranaga na databuja. Ukoranaga na sobuja? Si uhembwa gaturutse ago ntaruyiye? Nje ntungututse. Abo ntaruyiye. Gushiraho isoni, ariko mbabarira. Umva, nari nafashe gahunda y'uko bakongeza. Genda se. Bagukate. Muri banyongeza kubigizemo uruhare. Bagukate, bagukate. Ore wabonye. Ibyo nkoreye si unkubise, njya kubwira sobuja uko umubeshaga ngo umwana ngo uramufata agakaboko ngo ukamugeza ku ishuri. Mbona amabuye akiri menshi muri uyu murima kandi imyaka yari iri kuzamuka, abantu bakoze iki kabisa? Ha? Wasanga kumubona nabyo bigiye kumbera ikibazo. Ntabwo byumvikana ibi ngibi, ntabwo byumvikana. Buriya ari bumpe izihe mpamvu kabisa mbona ibibuye bikiri mu myaka hagati mu murima? Ntabwo ibi bintu byumvikana habe na gato. Ibintu ndaza gukaza umurego ku rwego rwo hejuru. Ibintu byose nta gahunda. Kabudesi. Mbese mbikoze, Laburensiya. mbikoze. Si ibi bizina byabo mbese ibyo Ese wagira ngo ni ab'ibitongerano, ni ibitega by'iwabo kwa base. Ushaka ibi. Namufashe ari kumwe na Tina ari kumwosha. Si kutari kunyumva ukankanga. Wanaruvamo nubwo uri umugore wa boss. Nkaruvamo ukazanamo umugore wawe. Anakugambanira. Ukazanamo nyoko. Mubyara wanje wa Ukazanamo Rugina nyoko. Umva. usumba. Ndakurahiye, buretse ninjye nawe sibyo bijanye. Ariko si wa Iyo mugore wa uhamagara mugore. bakagira Wa mugore wa mugore. iyo uhamagara bakagira shira hasi. Ngo ndebe. Kwirukana. Ubuze iki kintu kimenye. Umva, turahangana. Wagera uzagushikira wasanga wasaza wambaye ibintu byacitse. Turahangana njye nawe. Meze nk'umurwa. Hajya uratseka ngo nambaye ibyacitse sha. Urye. Sha wanamye mu byo wambaye. Wibesha ukakimena. Ntabwo uzi umuntu wakiduhaye. Era bwera. Kugira ngo umuruho tugiraga ntabwo gukunyuraga. Ntugiraga umujinya ahubwo uzakura n'akari gahise. Era bwera. Uru rutiyo nari ngiye kurupakira. Bakaburabuza none ndabica umujinya njanye. Sha ntabasubiza muri banki. Kandi ibi bintu by'ibibuye bikiri muri iyi myaka yazamutse, biragaragara ko ushobora gusanga nabo namubwiye ngo uhereze mu ishyamba gutunganya ibiti bashobora kuba batarabikoneye kabisa. Ibi nabyo bigiye gutuma nerekera iyo ndeba uko ishyamba rimeze, ndetse bararikonera ngere ndebe ibi bintu rwose ndaza kubisubiramo. Ntabwo wari wabona ibiryo. Gahunda wari watanze se ko babizana? Laburensiya mu gitondo rero, umva amakuru masha. Mu gitondo yari yateguye kare, namushima, ngiye kumirwa mba muguyeho we na Tina. Bari mu Biba biki se? bikubise muri bya bindi wari wambwiye. Bari mu biki nyine? Wabonye bari mu biki? Nasanze ibijumba nari nateguye by'abakozi abyatatse, ariko ubiyekeye. Ukora iki? Ubwo twarwanye. Ejo bundi nagiye mbazanye igitebo. Wamenyereye ako gufura. Mahamara. Uretse Rere. ubibona. Ubwo Ako gufura wari warabonye ak'ingorore. Karakingora, ariko karantunga, noneraga amafaranga yanje aho mpagaze byose bizaducika. Kurara ndi gutunuka nabonaga amafaranga. Kamikorera akazi njye mbonaga ngendaga. Uzi ukuntu ndi kurara na mva ndi gusambagurika kubera akazi, ngiye kwikorera bino bice na bino bibuye byo gutaba mu mbuga. None aya magaraviye tuzayatwara nyuma, ariko hari agatekerezo kamwe rero. Mu rukundo rero turi hano, ntago mahame ntabwo ahari, ntabwo tweta twikorera ngo duhite tugenda, ahubwo natwe tuje turacunga yo ku jisho. Reka tube twiyicariye hano, tube turuhutse gatoya, noneho mu kanya niho turagira gute, turikwa n'amasaha ari kwica. Kuba twiruhuke bora itara. Twicare hirya ngo twicare hano ku buryo yaraza umuntu agahita ahengekera Hano ikibuye. aje ntabwo twamubona tuje hariya, arahinguka turi kumureba. Tugire hariya noneho haca, ariko mumuveye kuko muzi yuko azaga nk'imvura yakingira. Kandi uzi yuko wari wambwiye ko nta gukomeza kwirukana abakozi. Uwo mugore ariko azi kwihambira nk'umuhotora, ni nk'umugozi. Ariko ningubwira inkuru zo yari kubarira Tine, Tine yarize ndamukubita. Umukubitira iki ko Nakuye mu rwego. Uriya mwana atari byiza kumukubita. None nkomeze mushyigikire ngo agomba kugumya kuganira n'abakozi? Ariko iyo aganiye nabo None urebe irindi umenya kosa amakuru. akoze rero, iyi saha igere atarakuzanira ibiryo. Birashoboka ko Iki gitondo cyose. Niba utamukurikiranye ngo Ariko reka tubivuge tubisubiremo. He, buriya akano kazi ko kwa mahame aba ari kudukoresha gutya, nta mikino aba afite. Buriya mwebwe murabona ukuntu kaburabuza yabereye mu kazi gutya, akamera gutya mu kazi, mahame yarangiza nk'atamugira imbabazi akongera akamuha imifuka ngo aze kwikorera ibice na biriya bibuye, akamuha kiro 100. Noneho twebwe bazima, umva adusanze twicaye hano n'amaguru yayavuna, tukajya turi gusimbukisha ku Reka mahame nta mbabazi agira. Uzi inkoni yankubise ejo bundi? Ntabwo hano hamaze iminsi nagiye kwivuza biranga, hano haratumbagaye. Ariko reba Agiye kaburabuza gupfumura. Ukuntu yabaye, noneho uruvuga ngo inkoni akaba amuhaye na kiro 100 ngo aje ayipakira ngo ayuzuze, ngo kandi Kandi yipakire. mugende mwango nyikoreye ngo niciramo ngo bikeye ngo aramvuna. Ikintu utarabwira uti ndananiwe ngo Kuvuna akaboko ko yankubise ndi kwikorera igitebo ngaramye. None ubu barakuvunye. Yaragiye kumvuna nyine ikibuno. Aho bagore ko tubashamurana kunana ejo bundi. Baranabaga baguhembye menshi. Ubwo baranarwongeje n'ibiryo. Koze yaranyonge. Dore ko avuga ngo reba ukuntu nabaye. Uvuge uri Uyu gutekereza nasize muhaye gahunda. Ko niba Muhamagare wabaye numve. gahunda, ndaje mbimenye. Laburansiya, Laburansi, urikumva? Buriya nibyo usigaye ubatoza. None nawe ko aya masaha? Uko wagira ngo ufitanye nabo gahunda. Oya, nta gahunda nagira nabo. Urabona ntarincizemo agakoti si ubu sinaringiye? Wari ugiye he kutabimbwiye? Ntabwo ubona ko nashizemo agakoti ubu Ahubwo ni kumva sinaringiye se? ufitanye nabo gahunda, Laburansi. Ubundi kari ubijyaga. Dore ko mbabwira ngo urwo Ubona bijyaga. Ndabiryaga ni Mahame yaje. Ubu ibintu murimo muri kubona ko ibintu murimo ni ukuri, ibintu murimo ni ukuri. Haguruka, kahaguruke mubaye kabwera bwera, gera uterure uru ni buri gihe wajyana ahantu ubwo rubaga ruzi ibintu rwajemo. Ubu muratura inshuro hafi 20 kandi mwari gutura gatatu. Andebera ra wowe uje no kwahira, urahira ubwatsi imitwaro 6, ibintu bingana n'ibitumbagane bitashoboye akazi. Baba, singaburira agasi kubera utumbagane. Ntiwongeje urebe. Wewe ungana gutyo rufite wajyana n'umuntu siba. Ibyo biryo igitondo cyose ntabwo byari byasha. Umva, ndabashyira ku murongo. Mahame ndi kubona atari kubakurikirana, ndabikurikiranira. Ibyo biryo bizana mungeze aha, mungeze aha. Mumaze kugangara da, yaje asa n'umukara, none amaze kuba igituku, none aranjigararanye. Umva, umaze kunjigararana, urangangaranye. Ndabereka, ndabashyira ku murongo. Urayora uhennye utyo, reka kumenera cyangwa uyora udahennye. Ariko koko Mahame. Wimpenera. Mahame. Mahame. Koko mubyeyi, urabona ukuntu ejo bundi Kaburabuza byamugendekeye kubera akazi nukuri Yagize. Nyine yora, uhagaze uri gukora iki? Yora. Kaburabuza si urura rutoki ni Kaburabuza ukona ukuntu N'ibiganza biravaho. Intoki ziva watubabaye ntukajya dukoresha gahoro. Waba kureba ukuntu umuntu ari kuvuga. Kankore. Akira. Ubu ndabyikorera koko. Ubwo ni jewe ubiryagara, ndabiryaga, bampaga ibihembo utaryaga. Ubu ndabyikorera koko. Ewe nawe mwabana. Shiramo, wowe uri umugabo. Ibibazo. Ndaja ndapakira ncuzuze. Koma. Dore ko Cyari nakabirira vanga vanga vanga. Dore ko naramuka kabiri. Kuko shawe warya ngo wacitse intoki, niyo mpamvu ushobora Koko. Ku buryo wacitse intoki utashobora gupakira agafuka. Ndabashyira ku murongo, mumaze kugaga. Kubera iki mutacyumvira? Mumaze kugaga. Impamvu ni iyihe? Noneho bisubiyeho ibyo Mahame yankoreye. Abanje yahamagara akazi kenshi gatuma mutamenya amasaha abantu bariraho. Ubwo ntiwapakira. Uri kurebana ukuntu nabaye. Ndi kubibona rwavuye, ariko Ibi byose si ukubera akazi kawe. Shake kizaveho cose, nje nta mikino ngiraga hano mwaka kazi. Wajya urorohera. Shake n'akaboko kose kazakegenduke kave. Nta muntu waza ngo amfashe wenda. Kavuyeho ngo igikumwe. Yapakira kure. Bagupakirira, batagupakirira, ibyo mbwa ngo urutoki rwavuye nashaka kubona. Mushyire kure akagato. Bacuruze no hejuru. Agahinda si uguhora urira. Uzuza no hejuru. Hari igihe nawe bizakubaho biri kutubaho. Nje nta mpuhwe mbagiriraga, nje nta n'impuhwe ngiraga, njewe nitwa Gisimba. Uwo Gisimba. Nje ntari nafata umuntu ngo mugaranzure haramuka. Ndakomeza mpakire ku Gahinda basi. Ejo bundi buri wankoze ntabwo ubizi. Nkorera basi. Nakugendaho mpaka uzanarira ngo Jewe hari igihe akore mu uzampakira mavi. nk'uyu. Ntabwo ibi yabishobora rwose, yangarira. Mama we ye, kubera wanzanyeho kazana birameneka. Ubundi si ko ushobora ntiwambaye na neza. Vayo hano, vayo hano. Simwakwikorera. Si wowe wapakiye ibi ngibi. Nari nagiye kuzana amata mu bashumba. Icyo nicyo cyatumye ukererwa gutegura ibyo wagombaga gukora, cyangwa akazi kakubanye kenshi? Basigaye babigenza. Mfite n'ikibazo mu rugo kinkomereye. Kimeze gute? Mfite umwana urwaye urembye, ahubwo nashakaga kubasaba ubufasha niba byakunda. Babazi zibaga kwa muganga, ntabwo uhembwa gasi. Si na byiza ko ibyo bintu ubanza kubimbwira, kuko aho mugomba kubinyuza harahari, nanjye nkabimenya bivuye ahandi. Si ngombwa ko ibyo ngibyo ugomba kuba Si kubimbaza. Kuba niba uri kubona akazi kakunaniye, usezere utaye. Ubu wahuje. Ndabimenyere, ndikorera, nta muntu nkoreraga njyewe. Okay, wewe Kaburabuza mumukorere mpaka bimugere ku mutwe. Bari kumbwira ngo mpaga ibiryo ngo mpembe. Kugira ngo agatoki karacitse, ntashaka Nyine azavaho nkorera. n'ikiganza. Nkorera wowe, uri kumva ko bino bintu Akorera nabishobora. ibiramene ubundi se. Umva basi, vayo hano upatireho nanjye ni. Ibi ngibi nawe nibyo wamukoreye, ntabwo ari ibyanjye. Rekeraho, rekeraho. Arikora ni ukora. Rekeraho, ndabijana. Byose uri kubona. Bavuga ngo ndarya byinshi, ndabijana, ariko nawe kunkabiriza data da afere ko nawe uri kunkabiriza nubwo ndyaga. Turanyura hehe? Intare irasigara se. Ngwiki? N'amabuye nyajane koko yagereka ku matafari. Kaburabuza mukorere. Arya tugiye hehe? Irahe? Kugeza igihe azumbira ko kuba yarantuye hasi ibyo Tugiye byonyine. kubitura. Zaguhima paka, zaguhima Turanyura paka. hehe? Njye narakiyemeje nakanje. Muzamuke. Ndasha ndemera njye ariko. Ngo mukorere yo kasandara ibintu bingana gutya, pakira akapakira. Mwapakira vuba tukagenda, mwebwe ntongeye gusandara. Tunyura hariya mwana, njye ndikuvunike. Korere. Uyu si we kuba bamukoreye. Ngiye kuja ndasandara nikoranye n'abandi ngo ndyaga byinshi, ndyaga byinshi namwe. Korere, shiramo, shiramo. Yo, yafashe umupira yo kandagira. Ikorere, hengura umutwe, hengura umutwe. Ibyo abana bawe kuba barwaye si none ndaje ndinjira n'iby'iwawe nje kuvuza n'abo bana bawe. Ngaho murambabarira kubera nakerewe guteka. Congota. Okay, ngaho komeza, komeza. Murakoze. Kubona abo bakozi bawe batangiye kugira Ahubwo se kungangarana. Ubu harimo umunyu ko mbona. N'iby'abana Ari umweru. batangiye kubizana. Wemigikaho kahigikwa n'umusonga we ndebe ayo kasandara. Ese Kigali we, uru rugore mbese byaturutse ibi bintu bije gusaba akazi? Wenda nyine twabigabanya uko ndabigeza. Eka data we, aho ndebe, aho ndebe, aho ndebe ari umusonga. Reka nkabigabanya. Ndebera asoni buraho kansi ntugukorere nawe sha, buratondeka neza. Ndaje fata terurasi aho ugiye kuba nka uriya kandi Uraza kutari guterura. uri n'igitumbi kinini. Terura ku ndiba kandi baterera iyo hasi iri rikura rutanye. Baterura singagabanyije na data. Ariko sikoko ntubura ukuntu ukaba udukoresha gutya, wowe wagukorera ibintu wabishobora. Gabanya. Ariko nje nzabakoresha. Harya buranga inda ngo nta kidakoresha. None ngo inda nimba nta kidakoresha, niyo mpamvu wanywera ibintu bingana udashoboye no gukora kandi rungana nk'iyo. Yego ugiye no kuzangerageza. Nta muzi ibintu nahozemo nje na mabuja. Kumbwira nabi wagira ngo worekera ibicu rero. Wagira ngo nakuramo rimwe. Wagira ngo nkoreraga nago nagaye. Tucateru. Yako mbayoboye ndi wo guterura. Wowe cyane birameneka. Nta warangiza weho. Manuka nyura muri ranzi bitambikisha kwa karuhura niho muranyura. Iri kuja birakuzengurukira kwa ntuza kwa mutabazi ugasanga bigezeho bikereye. Kugira ngo ntubize bigezaga iwabo.